magazek unyengero ya Yordani nuburamaso dorigi ugukiza kikana nini wibyanje biri nigihugu kiza cy'amahoro hakurya kunyengero hara toshye tuzahavu giri ndirimbo za Mose tubane na Yesu iteka hakurya muri byo bibaya hahoru mu kiteka Yesu Kristo ni uzahaveru mu cyaha turi joro n'igihugu kiza cy'amahoro hakurya ku nyengero hara toshye tuzahavu giri ndirimbo za Mose tubane na Yesu iteka aho heza nzahagera ryari ngo mpabe mpiriwe nzareba data mu maso ryari nduhukiri bwami bwe n'igihugu kiza cy'amahoro hakurya ku nyengero hara toshye tuzahavu giri ndirimbo za Mose tubane na Yesu iteka fite ibyishimo mu mutima sinshaka kuguma aha Yordani sumira osariko ninyuka kuyambuka n'igihugu kiza cy'amahoro hakurya ku nyengero hara toshye tuzahavu giri ndirimbo za Mose tubane na Yesu iteka n'igihugu kiza cy'amahoro hakurya ku nyengero hara toshye tuzahavu giri ndirimbo za Mose tubane na Yesu iteka.